Ndabasuhuje abakunzi ba Motore TV kugira ngo tuganire ku mateka n'amakuru y'igihugu cyacu kugira ngo tumenye kuko utazi yava ntamenye yagana. Ibi gusa ndabivuga kubera ko hari intambara mu karere k'ibiyaga bigari kandi intambara imaze kwangiza byinshi. Intambara nubwo ibera mu burasirazuba bwa Kongo ariko ingaruka zayo ziraza zikagera nko ku Rwanda. Turabizi mu 2012 hari igihe u Rwanda bigeze kurufatira ibihano bashyiraho bituma hajyaho ikigega cyitwa Agaciro Development Fund. Ni byiza kwishakamo ibisubizo ariko se nkibaza kuko iyo ni igisubizo kirambye kuko iteka abantu bari muri Kongo abanyarwanda bakatiye imipaka bazicwa nimara kwicwa ni hahandi bakirwanaho bazavuga ko u Rwanda rwabafashije ibyo ni ibintu bizahoraho rero murumva ni ibintu bifite ingaruka ku Rwanda bifite ingaruka ku bazavuga ikinyarwanda nta gisubizo kirambye turabona nibyo rero nagira ngo tuganireho ngiye nagira ngo tugere rero mu mizi tumaze tumenye aba bantu bitwa abanyarwanda kuki bangwa n'ubwo bangwa bujya muri Kongo gusa abantu bahunze murabizi mwahungiye nk'i Burundi murabizi kera batukaga intumbi y'umunyarwanda sinzi ibitutsi babatukaga mu gihe cyo mu kibugande muziko habaye kuhiga abanyarwanda baranabica cyane muri 2002 ku bwa Obote ndumva abanyarwanda bahungiye barabirukanye basubiza mu Rwanda bamwe abandi barahunga bakwiga imishwaro murabizi Museveni baramutuka ngo kuko ari umunyarwanda Museveni ze munyarwanda byararangiye afata ubutegetsi ariko abanyarwanda murabizi haba ikintu cyo kwanga abanyarwanda icyo kintu rero tugomba kucyemera ko kiriho niba ugandi iyo byajaguye barabanga abanyarwanda foreigners why are you here banyarwanda they are taking our wealth in uganda ibyo bintu si ibintu mpimbye ni ibintu bibaho ni ibintu muzi i Burundi barabanze Tanzania barabirukanye abanyarwanda bagize kwirukana kuva ku butaka bwa Tanzania babagarura mu Rwanda kuki icyo kintu kiba mu karere k'ibiyaga bigari cyo kwanga abanyarwanda niki kibyihishe inyuma Iburayi bo bagira ikintu kitwa antisemitisme ni ikintu kibaho kizwi abantu barakivuga ni ikintu kizwi kibaho ariko mu Rwanda abanyarwanda bo sinzi ko ikintu cyo tugitekereza ko akokano kabaho ingaruka kuki amahanga yose ajya hagagurikira u Rwanda kuki banga abanyarwanda ni ibintu kugira ngo rero ntagaruri naje kugira ngo shimangize u Rwanda cyangwa dutandukanye n'andi mahanga ahubwo kugira ngo abanyarwanda gusa bamenye ubudasa bwabo bamenye identite yabo bamenye uko bateye uko bagenda kugira ngo bifate uko bikwiye ikindi nibikana abajye binaho bahungabanya kuko bitera stroma ko warabaye impunzi bigira abanyarwanda bagira ibikomere ku mutima babaye impunzi kandi ikomere kirarabwa muri generasiyo zizakurikiraho abari kwica mu burasirazuba bwa Kongo ababaye impunzi murabizi abanyarwanda bavuga ikinyarwanda barabiziza ko ari abanyarwanda abandi batangiye kwihakana ko atari abanyarwanda abatutsi n'abanyarwanda bo muri Kongo bamwe basigaye bavuga ngo ntabwo ari abanyarwanda ngo nabanyemera kandi baravuga ikinyarwanda basangiye ubwoko n'abanyarwanda hasi umuntu wavuze ngo ntabwo bakira abanyarwanda ngo nabanyemera kugira ngo bikureho icyo kirego cyo kuba umunyarwanda bikure igitutsi cyo kuba abanyarwanda nta hantu muzabikirira mwa bantu niba muragira ngo nje kubabwira amateka yanyu kugira ngo mwiyakire mumenye identity yanyu so na icya mbere nabasobanurira ko abanyarwanda impamvu batandukanye n'ubundi bwoko nuko bafite imyemerere idasanzwe bafite imyemerere y'imana ni be n'imana abanyarwanda ntushobora kubikuraho niyo wampinga cyangwa ikingiye ndaguha fact gusa nababwiye ko abanyarwanda bari bafite bibiliya muri bo bari bazi bibiliya abanyarwanda bari bazi bibiliya mu mitima yabo kuko ibyo bita imigani mu banyarwanda bisanga muri bibiliya ndabaye ingero ejo nabaye urugero rwo kwita umwana ku izina kwita izina umwana ku munsi wa munani ariko hariho n'ibindi byinshi urugero nko ukurema ku isi n'ijuru abanyarwanda bazi nkuko byari bimeze muri bibiliya kumve igitekerezo gato cyabwiye muzungu abazungu bakoze ubushakashatsi bahigira mu Rwanda kera ivanjiri itari yakwirwa mu Rwanda abazungu begera abanyarwanda barabaganiriza kugira ngo bamenye aba bantu bizera iki basanga imyemerere yabo iri muri bibiliya birabatungura cyane basanga bazi imana y'amana imwe nuko imana twese tuyita ubungubu kubemera abanyarwanda bari basanzwe babizi nta gishyashya abazungu babazaniye dore rero ukurema ku isi uko abanyarwanda bari babizi mu mugani wo babyita ngo ni umugani ariko ugasanga ni ibintu biri muri bibiliya kwa kundi twese tuzi ko imana yaremye isi n'ijuru dore igitekerezo cyabwiye umupadiri witwa Rupias ngo mbere na mbere imana yabanje kurema ibihugu bibiri icyo mu ijuru hamwe n'izuba ukwezi n'inyenyeri hamwe n'icyo munsi aho ariho dutuye igihugu cy'ibibazo agahinda no kubabazwa n'akazi mbere y'iriremwa imana yabagaho yonyine mu gihugu cyo mu ijuru imana irema ibiti byose by'akamaro kandi byiza irema inyamaswa ikigabo n'ikigore irema umuntu umugabo n'umugore nyuma babagaho mu ijuru mu busabane n'imana bakishima nta murimo ibi murabisanga mu gitabo cyitwa Imana Elle culte de man au Rwanda ku rupapuro rwa 23
iyi nkuru rero yo kuremwa kw'isi n'ijuru murayisanga hehe? Mu ntangiriro igice cya mirongo wa mbere igaragaza uko Imana yaremye ijuru n'isi, isi itagira ishusho, irema hariho ibiti, irema amazi, nyuma iza kurema umuntu. N'abanyarwanda bavuze ko mu mugani bavuze ko Imana yaremye umuntu nyuma yuko irema ibyo bindi. Ndi kwihuta. Icya kabiri, kuremwa kwa muntu. Uko abanyarwanda bari bazi ko Imana yaremye umuntu, mu ntekerezo zabo bitaga umugani ngo abanyarwanda bisanga mu ngashikaringa ngo habagaho sherezo mu gihugu cyo mu ijuru. Urumva sherezo ni nde? Sherezo ni Imana, kuko ntagira itangiriro, ntagira iherezo. Ngo yarabwo yarafite umugore, niko bavuga ngaza kugisha inama abantu be uko babyara, babona umuntu babyara cyangwa ko babona umuntu, ngo babajisha igicuba cy'umurinzi bacyuzamo amata, bakajya bakibuganizamo amata inka zihumuje mu gitondo nimugoroba. Ngo hashize amezi 9 ngo bagipfundiye basanga umwana araremba hejuru y'iki ya cya gisabo. Murumva ko bamukoze kwa bamukoze ngo mu mata, muri bibi bavuga ko bamukoze mu butaka. Inkuru aho bihuriye ni hehe? Nuko umuntu yaremwe n'Imana gasani, ikindi ntiyabyawe, ugitangira baramuremye baramukoze mu mata mu gicuba bajishemo baburganizagamo amata, nyuma baza kubona umuntu. Kandi Imana yabikoze imaze kugisha inama baja bayo abagaragu bayo gasani. Murayisanga mu nganjika ringa inkuru ndi kubabwira. Irahura rero niyo mutangira uko Imana yaremye umuntu, yavuze ngo tureme umuntu mu ishusho yayo. Yavuze ko Imana itari iri yonyine yagirishije inama aho bari bari kumwe, iramurema mu butaka. Murumva ko bifite aho bihuriye koko, abantu babita imigani ariko usanga bihura n'ibyo muri Bibiliya. Icyazanye urupfu, abanyarwanda bari bazi ikintu gituma abantu bapfa ku isi. Dukurikije intekerezo nyarwanda ngo Imana yarihorere ngo ngiye kubwira abantu kizatuma bamara gusaza bagahindukira bakiyura ntibagapfe. Nuko Imana ibwira abantu ngo murabe maso, ndaza kubabwira ikizatuma mudapfa. Imana ngo abivuze inzoka yumva. Nuko ijoro nijoro Imana iraza irahamagara, ntihagira umuntu uyitaba. Abantu bari basinziriye, inzoka aba ariyo yitaba, ariyo yitaba Imana. Ubwo Imana nibwo Imana ibwira inzoka iti uzasaza uzajye wiyuburura usibe ube umusore, abantu ubundi nibagende bapfire gushyira kuko banze kumvira. Murumva ko nubundi ni inkuru yo muri Bibiliya, uko umuntu urupfu rwazanywe n'uko umuntu yanze kumvira Imana. Kandi bakavuga ko ari inzoka yari hari niyo yabiteye. Ni inkuru bisa rwose no mutangire. Ni imitekerezo byose bavuga abanyarwanda bafite imigani bisanga biri mu biri no muri Bibiliya. Nicyo kintu kinjye cyaje kuntangara, niyo mpamvu mbwira ngo basangize ubu bushakashatsi. Ikindi ngo urwango hagati y'umugore n'inzoka, ibi biri mu migani nyarwanda. Ngo hari umugenzi wo mu Rwanda wo kuzinga inzoka, umugore ngo iyo abonye inzoka cyangwa se bayivumbuye ako kanya ikandagira ku kirenge agafata amabere ye agahamagara ati inzoka ndayizinze nimuze muyice, ngo gabantu bakaza bakica inzoka. Murabisanga muri Bibiliya yavuze ko nzashyira urwango hagati yawe n'inzoka. Aga gusa ndabaha imyemerere y'abanyarwanda mu bitekerezo byabo bita imigani, bigaragaza ko abanyarwanda bari mu bantu bari bafite Bibiliya. Icyo kintu kishobora kubahamiza bari bayifite, kuko uretse ibi ngibi bita imigani mu banyarwanda, imigenzo yo y'abanyarwanda yose ni Bibiliya gusa. Ibyo rero nibyo bituma abanyarwanda batandukana n'andi mahanga. Ibyo rero bigatuma badasa n'abandi. Buriya iyo mutemera kimwe n'abantu, iyo mufite imyemerere itandukanye, ntimuba musa. Ibyo rero bigatuma habaho, ishobora kubaho urwango. Icyo nicyo kintu kimwe gishobora gutuma abanyarwanda badasa n'abandi. Ikindi mu bisekuruza bya muntu, mu migani y'abanyarwanda bavugamo abasekuruza ba muntu. Umuntu ari we Adamu muri Bibiliya. Bavuga ko muntu yari umwana wande wa Kigwa. Kigwa ari we Adamu twagiranye na Adamu muri Bibiliya. Kigwa ari mwene Sherezo, mwene Imana. Kigwa yabyaye umuntu abyara Kimanuka, Kimanuka abyara Kijuru, Kijuru abyara Kobo, Kobo abyara Mirano, Mirano abyara Randa, Randa abyara Gisa, Gisa abyara Kizira, Kizira abyara Kazi, Kazi abyara Gihanga. Usomye amazina rero ugasubira ibisobanuro byayo, dukurikije ubushakashatsi bwa Nyirishema Celestin, aya mazina ngo afite inyito zo muri Bibiliya nyine, kuko icyo bivuze. Kigwa ni Adamu, muntu ni Seti, inshungu, Kimanuka ni Enosi wamanutse, Kijuru ni Kainani uhagaze yemye, Kobo ni Mahanayeli, Merano ni Jeredi, Randa ni Enoki, Gisa ni Metusera, Kizira ni Rameki, Kazi ni Noa. Ukurikije Noa icyo bivuze, na Kazi nicyo kimwe. Urasanga ko n'ibisekuru bya muntu mu migani nyarwanda bihura n'ibisekuru bya muntu biri mu tangiriro.
ibyo rero nibyo bintu nagira ngo mbabwire uyu munsi gusa ku budasa bw'abanyarwanda imyemerere idini ryabo ry'abanyarwanda ryahuraga n'idini ryo muri bibiliya babwiranye n'idini ry'abayahudi abayahudi nta bukristo bagiraga n'abanyarwanda nta bukristo bagiraga bose bagiraga imyemerere y'imana imwe rurema kandi bakemera za nkuru tubona muri bibiliya mu isezerano rya kera abanyarwanda bose bari babizi ibyo rero nibyo bituma abanyarwanda bagira ubudasa kuko bemera bitandukanye icyo ni ikintu nagira ngo bategure uyu munsi tuganire tugarukiriza aha ngaha ejo tuzakomeza tuvuge none ku mateka nyayo tuyave muzi tuyage muzingo niyo adushishikaje turebe ni iherezo ibintu bizagomba kurangira gute abicwa muri iki gihe bazira ko ari abanyarwanda barasabwa iki abihakana ko batakiri abanyarwanda muri Congo babandi bise ngo nabanyemera kuko barabona ko kuba umunyarwanda byabaye igitutsi ntibizakunda nimwikuraho identity yanyu mw'abantu mwe abana muzabyara bazaba iki bazaba abanyemera nabo se bishingiye kuki se ari imana yabibabwiye se siyo solution kwikuraho uko waremwe ndagira ngo mbibwire gusa abantu bari mu rasirazuba bwa Congo b'abanyarwanda bakatiwe imipaka bakaba bari mu ntambara z'urudaca mwihangare nta mvura idahita murakoze.